Ndagusuje wo kundi baba makiyaje kandi ukomeje kutwandikira utwereka ko ibyo tukugezaho ari ingirakamaro. Uyu munsi reka twiganirire ku bigendanye n'imisatsi, aho tugiye kugaruka kuri dread. Ngiye kubwiramo ko agera kuri 6 ya dread zitandukanye. Burya ni kenshi twifuza gushyiraho dreadlocks, ariko ukaba utazi ngo se nashyiraho ubuhe bwoko, ukaba uzi ngo iza runaka nizo nshaka, ariko utazi mu by'ukuri uko zitwa. Uyu munsi ndakuganirira amoko agera kuri 6 yazo, bityo ubutaha nukenera kuzishyiraho nawe uzamenye ubwoko uzabwira ugiye kuzigushyiriraho. Ubwoko bwa mbere bwa dread duhereyeho bwitwa sister rocks. Izi ni dread nto zimeze nk'ibisuko bya menshi kubera ziba ari nto, ziroroha kuzisokoza. Uburyo bwose wafunga ibisuko akenshi wanafunga izi dread bisaba ko zikorerwa n'umuntu wabyize neza, akaba bizi kuzishyiramo neza. Iyo zishyizwemo nabi cyangwa se zigakorerwa retushe nabi, zigenda ziba ntoya uko igihe kigenda, ugasanga zidasa neza cyane, zikaba zanacika. Uku gucika si ugucika k'umusatsi, ahubwo ni ugucika kwa dread ubwazo, ikagwa nyine kuko bitakozwe neza. Ubu bwoko bwa dread uko ziba nyinshi ku mutwe ni nako zisa neza, ari nako zihenda kurushaho. Zishobora no gusukwa n'abantu bafite imisatsi ya naturelle ndetse n'abadefriche, nizo bita sister rocks. Ubwoko bwa kabiri bwa dreads ni izizwi nka freeform dreads. Izi ni za dreads zikuze, mbese tekereza nka Bob Marley dreads yari afite, cyangwa se The Weeknd izo yari afite mbere yuko yiyogoshesha. Biriya ni izo bita freeform dreads. Ni dreads nini zikuze nta muntu uzisutse. Kuzitangira mbese ni ukurika imisatsi yawe ntuyisokoze, ukamisamo ugasigamo amavuta, ubundi ukayihorera. Nyine imisatsi yawe igera igihe igafatana burundu bikavamo dread. Izo dreads za mbere zihenda zibaho, ntago uzisukisha, nta retushe zigira, ahubwo usanga abazifite bazitandukanya rimwe na rimwe iyo badashaka ko ziba nini cyane. Ubu bwoko bwa dread buzwi cyane ku bantu b'abarasta n'abemera Rastafarian. Ubundi bwoko bwa dreads bwitwa semi freeform dreads. Ku bantu batangira dread zabo nanone ari ukudasokoza, ariko bo bakajya bakora retushe, niho byitwa semi form rocks. Nazo ziba ari nini, ariko kuko habaho retushe ntago zimera neza nka freeform rocks. Ku bantu baba bafite semi freeform rocks usanga bamara nk'amezi 6 kuzamura batarakora retushe, ku buryo nyine urebye dread zabo utabona imirongo ku mutwe, ubona ameze nk'ufite penke munsi ya dread ze. Nyuma y'icyo gihe azikorera retushe, ariko itari ku murongo cyane nk'umuntu ufite sister rocks, kugira ngo bikomeze bikure ari byinshi gutyo ku mutwe. Ubundi bwoko ni ubwitwa manicured rocks. Izi ni dread zirimo imirongo igaragara kandi ugakomeza kuyikurikirana. Kuzitangira uzitangira ufite imisatsi ya naturelle, ubundi umuntu uzi gutunganyirije akaguciramo imirongo neza gake gake, kugira ngo imisatsi yawe itazakura ya mirongo igasibangana. Usanga umuntu ufite izi dread agomba kuzikoresha retushe kenshi gashoboka, akamisa mu mutwe kenshi. Kubera n'iyi mpamvu rero amafaranga azitangwaho aba ari menshi kurusha freeform cyangwa semi freeform. Izi dread kandi nanone ushobora kuzikoresha zingana ukuntu gutandukanye, zishobora no kuba nto kimwe nuko zishobora kuba nini. Ubundi bwoko bwa dreads bwitwa braid dreads. Izi ni dread zitangirwa n'ibisuko. Ubu nibwo bwoko ubona kenshi mu Rwanda. Bagusuka ibisuko bikoze ku buryo bisa nka dread, ubundi bakazikomerezaho bakora retushe. Nyuma y'igihe zishobora no gusa nka dread zatangiwe n'imisatsi gusa, ariko bifata umwanya. Inama abahanga mu kuzisuka bagira abantu bashaka gutangira dread zabo muri ubu buryo, ariko bashaka ko zisa nk'iziri naturelle, ni ugutangira ibyo bisuko ari bigufi, bityo uko imyaka igenda zigakomeza kuba ndende, bikageraho cya gice cy'igisuko kigasa nka dread bisanzwe. Ubwo dusoresheho ni ubwoko bita micro rocks. Izi dread ziba ari ntacyo zitwaye, cyane cyane ziba zingana na twa dusuko duto bajya bashyiramo amasaro. Ziba nyinshi cyane ku mutwe, kandi kubera ko ari ntoya cyane nizo zisokoreka nk'imisatsi kurusha izindi zose. Ku bantu bakunda turiya dusuko duto bagahora bumva batasuka, izi dread zababera nziza cyane. Kuzishyiraho ukajya uzikorera retushe nka 4 mu mwaka, ubundi zikazakura zikaba ndende. Turiya dusuko akenshi kubera kudusuka bitinda, abantu ntago bakunze kudusuka ari tureture, ariko iyo bibaye birebire bisa neza cyane, abandi baranatubukla. Ubu ni bwo bwoko bwa dread bugera kuri 6 twakwegeranyirije kuri uyu munsi. Niba naba hari ubundi bwoko bwa dread uzi, watubwira muri comment natwe tukakwigiraho. Ku muntu